Ni umwarimu muri kaminuza, ni umuhanga mu by'ubukungu, Thomas Malthus, umugabo wahanuye ku nzara, wanditse ibivuga ku bwiyongere bw'abantu ndetse n'ibibatunga. Tekereza isi izaba ifite abantu barenga miliyari 10, buri wese akeneye kurya buri munsi, ariko ibiribwa ntibibe bihagije. Uyu mugabo Thomas Malthus, mu myaka irenga 200 ishize, yavuze ko isi izagera aho abantu bazabura ibyo kurya. Umugabo Thomas Malthus. Ariko ikibazo gikomeye ni iki: ese yari umuhanuzi w'ukuri cyangwa yaribeshye bikomeye? Uhawe ikaze ku Mbumbe Knowledge, aho ubumenyi buhindura ubuzima. Ngenda Fiston Uwimana. Kuri iki kiganiro mpaka kirangiye, usobanukirwe byinshi kandi byimbitse. Malthus yari umuhanga w'Umwongereza, yabayeho hagati y'1766 n'1834 mu kinyejana cya 18. Yari umugabo w'umukungu, yari umuhanga mu by'ubukungu, economiste, akaba umupadiri, umwarimu muri kaminuza. Mu 1789 yanditse igitabo cyiswe Essay on the Principle of Populations. Icyo gitabo cyahinduye uko isi itekereza ku bantu n'ibiribwa. Thomas yavuze ibintu bibiri by'ingenzi: abantu biyongera ku buryo bwihuse, ariko ibiribwa byo bikiyongera buhoro. Ibi ari nabyo byaje kwitwa Malthusian theory. Yatekerezaga ko abaturage bazarenga ubushobozi bw'isi bwo kubagaburira, kandi bizatera inzara, indwara ndetse n'intambara. Ariko Malthus yashingiraga ku byo yabonaga icyo gihe. Ubuhinzi bwari butaratera imbere, ntihari imashini zifasha mu buhinzi, umusaruro wari muke. Yatekerezaga ko nta buryo isi yakwihanganira ubwiyongere bw'abantu. Mu buryo butangaje, ibyo yavuze ntabwo byabaye uko yabitekerezaga. Impamvu ni iyi: ikoranabuhanga mu buhinzi ryateye imbere, ifumbire n'imashini biriyongera, imbuto z'indobanure zirakoreshwa. Ibi byatumye isi ishobora gutanga ibiribwa byinshi cyane kurusha mbere. Nubwo Malthus atari 100% by'ukuri, hari aho yari afite ishingiro. Uyu munsi hari ubukene, intambara, gutakaza ibiribwa byinshi ndetse na climate change, ihindagurika ry'ibihe. Ibi byose bituma abantu bamwe bafite inzara nk'uko Malthus yabivuze. None se Malthus yari umuhanuzi cyangwa yari yibeshye? Ukuri ni uko yabonaga igice kimwe cy'ukuri, ariko atarabona igice cy'ikoranabuhanga ry'ahazaza. None ikibazo cy'isi si ukubura ibiribwa, ahubwo ni uburyo tubicungamo. Ngenda Fiston Uwimana, aho ubumenyi buhindura ubuzima, ku Mbumbe Knowledge. Kora subscribe, share, like, usangize inshuti zawe, ucishe n'igitekerezo cyawe mu mwanya wabugenewe, kugira ngo dukomeze kunguka n'ubundi bumenyi, aho ubumenyi buhindura ubuzima, ku Mbumbe Knowledge.